Hagarara, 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 hagarara. Ako se ubundi urambaza iki nkaho wanditse? Nese ubundi wanditse urambaza iki? Hagarara, hagarara aho wahereye. Nese ubundi urambaza Aho iki? wahereye. Ako Kuva mu rugo nk'ubu ngubu ujya nk'abantu nk'ubu abantu babonye nambaye isume, wambaye gutyo, njyewe nubwo abantu abigiraho n'ikibazo. Ko utagize ikibazo cyo kurya amafaranga yanjye? None se wowe wamamaga ati "Ngwino nkusohokane", wigeze Umva umbwira nkubwire. ngo harazaho n'ibindi Umva bindi nkubwire. bindi? Ah, mu Mana, bati Umva mujye nkubwire, mureka ubugoryi umva nkubwire. nk'ubwo. Za mafaranga yanjye umaze kurya Ni njyewe njyenyine yariye? Ijoro ryose. Nyine ni njyewe njyenyine yariye. Ubu kugera aho umbwiye ngo urashaka kujya koga, reba ahantu uhise ugera. Ni nyine reka nkubaze, nimba njyewe numvishije nshyushye nkajya gukaraba, Nimba bivuze ushyushye- yuko umuntu nimba wambaye isume wese se aba ari Okay, buguhereze? Gushyuha ni byiza. Cyangwa Ndabyumva. ugiye Nanjye kugabanya ndashyushye. izo. Nanjye ndashyushye. None se ngo dushyushyanye? None? Nimba bitari bukundeze. Nakwishyuriye iki? Nakwishyuriye iki? Ugeze wanyishyuye njyewe. 400,000 ya. Njyewe wayamaye mu ntoki, wayamaye N'ayandi mu ntoki. naguhaye kuri telefone. Wayamaye mu ntoki. N'ayandi naguhaye kuri telefone. Njyewe nakubwiye ati "Okay." Turakata dusubire mu rugo. Njyewe nakubwiye ati Vana banza ku nyine muhanda. banza nyine Turakata unyumve. dusubire mu Banza rugo. nyine wumve. Mu rugo bampamagaye, wumva, barambwira ati "Dukeneye amafaranga." Nk'umuntu twari twasohokanye, ndakubwira ati "Rero mbabara umfashirize mu rugo." None wumvaga yuko uri kungura ibyo kurya, ibyo kunywa. Kuki njyewe umubiri wanjye Urangije umpa utigeze wumva ko amafaranga, nawe njye urangije ugushaka? uravuga ati "Okay, reka nyamuhereze yenda yishyura." Kuki umubiri wanjye utigeze wumva ko nawe ugushaka, ukumva iby'iwanyu? Ntabwo rongeye bishoboka. Iby'iwanyu nabikemuye. Jewe Nibikemura ntabwo ibyanjye. ndi indaya. Nimba ushaka indaya, Ntabwo uri kuzigura indaya. ku Njye se ndi indaya? Kandi ushaka ngo turyamane. Ibyo ni ikibazo? Hari ubwo ndi bugitahane cyangwa ndi uri bugisige mu rugo? Ntabwo njyewe rero biri Dusubire mu rugo. Ntabwo biri bukunde, ntabwo biri bukunde. Ndakujyana amacuri. Ibi se mfite njyewe, urumva, urabona ibi ngibi njyewe ari amababa? Urumva ari amakoma? Unkuye iwawe, mva mu rugo, mu nzu yawe, None se nirukanka, wambariyemo icyo aho ngaho? ukomeje Ubundi ubwo ntabwo kunyirukankaho. nyibye. Ubundi ubwo ntabwo nyibye. Mwibye se? Mwibye kina? Wambariyemo icyo Ntabwo nari mvuye muri dushe undeba. Ntabwo mvuye muri Ubu se dushe wisize? ndeba. Ubu wisize? Kandi wese unyirukankana. Nyine tugende wisize. Ntabwo Tugende mbishaka. wisize. Ntabwo mbishaka, ngende imyenda yanjye nushaka uyigumane, ngende ataha nambaye Uramba. gutya. Nk'iki nk'iki. Uramba. Ibyo Nk'iki. twumvikanye, ibyo twumvikanye. Ntarekwa. Sibyo? Akabatipu uzi ko musetse. Twumvikane. Nk'iki ngende ugeze Twumvikane. numvikana nawe kuryamana nawe. Ngo twumvikane, sibyo? Ntabwo ndi butinde n'ubundi. Utinda ibikize? Njye ntabwo ndyamana nawe. Njye mfite chéri wanjye, ntabwo njya ndyamana mu gasozi. Noneho ubwo wari Njye urimo ntabwo kurya ndyamana. ibya chéri. None ko kuki wowe wagiye kunsohokana n'umbwira ati "Condition yo kugusohokana ni iyi ngiyi"? Wumvaga ari iby'ubuntu urimo kurya. Hanyuma abantu bose basohokana, Ubu abantu se bose bumva narimbuze yuko ari narimbuze burokorane. abana bo ku muhanda nayashyira? Hanyuma iyo ufata inda yo ku muhanda akaba ariyo usohokana, iyo ufata inda yo ku muhanda akaba ariyo usohokana, wansohokanye uranzibengeye ibintu byose, wumva yuko njye ndi bujye mu gitanda njye nawe. Njye ntabwo njya mu gitanda njye nawe, ntabwo bishoboka. Rimwe. Kabiri, kubigire gatatu, njye ntabwo nasubira iwawe. Ubyo nishake nahe nambaye gutya, arewa akuzi ko usiko abatipe musesa ngo Bite byanyu, bite byanyu, ko numva murimo Ese nguyu muradusakuriza? waturutse Bite? he? Muvuye he ubundi mwebwe? Weza ikibazo cyacu, uyu nguyu mureke. Umva, njye ndimo ndabaza impamvu muri kudusakuriza, muduteza umutekano mukeya. Urabona se dufite mikoro ahangaha? None si urusaku rwanyu rwageze hariya, nanjye ngumvisha ndi guturuka hariya. None ibaze n'abantu bari mu gipangu muri gusakuza gutyo, murashwana se? Urumva ko turi gusakuriza abantu? Ibyo Waretse ibyo nk'itanu. ntabwo bindeba. Waretse nk'itanu. Ibyo ntabwo tubyihoreye nyine, tugenda. Mwumve Umva ikibazo rata cyanjye. nkubwire bro, Imana ishimwe uranaje. Ni ikibazo Uyu cye. mutipe. Ni wowe ugomba kuvuga se? Wowe urashaka kungerekaho ikibazo? Yewe, ntabwo nzi ibibazo byanyu mufitanye. Nyine Ikibazo tuza dufite tuza nyine ni nawe urusaku muri nkubwire, dore ko kuduteza. nawe umeze nk'uno mukobwa. Genda gake. Uyu mukobwa, urumva, twahuye nimugoroba. Mwahuriye he? Reka twumve. Ni indaya wahuye nayo mu muhanda? Reka numve. Mwahuriye he? Ubundi indaya isa gute? Nyine twahuriye mu Indaya muhanda. isa gute? Indaya isa Vuga yuko ni inshuti yawe wamamagaye ngo dusangire. Sobanura. Umukobwa Ujya kungerekaho ibindi. Twahuye turaganira. Mwahuriye he? Waza kunsakuriza ariko. Genda, indaya mwahuriye mu muhanda. Tuze twumvikane, Reka reka sister. musobanurire. Eh. Uyu mutipe ni umushuti wanjye. Okay, reka numve. Uri kubyumva? Uyu mutipe ni umushuti wanjye, yamamagara arambwira ati "Nunu, uri he?" Namwanjye. N'ubundi ibyo uvuga byose Be quiet. turabirangiza. Tuze, tuze, tuze mbanze. Arangije arambwira ati "Ngo insanga ahangaha nkugurire, ndumva nshaka gusangira nawe." Mu by'ukuri umva, yambwiye ngo tugende dusangire, nta bindi bintu yigeze arenzaho. None. Turasangira, turasinda, urabyumva nawe, umuntu wanyweye agacupa. Ndataha, ngeze mu rugo, uri kubyumva, mu gitondo aravuga ati "Ndumva nshaka koga nkataha." Arangije arambwira ngo "Okay," ngo nagusipanze ngo amafaranga menshi, ngo turaryamana. Hanyuma nimba twasangiye, ni ngombwa ngo njye udodo? None se mukaba mugeze hano gute? Arancitse. Ndamucitse mu rugo, ashaka kumfata ngo ngufu. Mwaba muri mu rugo, ariko Arambwiye ngo agiye koga. Reka nkubaze Agiye koga. gatoya, mbiki ni urugero. Wowe warinze uva muri pull-up aho mwari mwasohotse, uzugera iwe wambara n'amasume, ubwo urumva wambaye. Nambaye isume ngiye gukaraba kugira ngo nahe, nayo nari gutaha. Utahe gutyo gutyo? Kugira Umva se, man, ibyo Ndumva uyu ntabwo nguyu nawe atangiye uzabure n'ubwenge. kumushyigikira. Uzabure n'ubwenge wowe. Mane mujyane home, ugiye gukora akazi. Ubwo se urumva ibyo wamuspendinzeho ibintu by'ubusa? Kuri urusaka ngaha mu mudugudu wacu ntabwo hajya Ibi ni hazamo ibintu, ibi ni ibintu Jewe n'umuyobozi w'umudugudu niyo yaza. Nusha Niyo yaza. ahamagara polisi. Urumva, na mutwara sibo niyo yaza. Hamagara polisi, kuko nimba haguriye umukobwa ntabwo babivuze yuko kumurongora, mama, ntabwo babivuze kumurongora. Uzi ko nta makuru mufite? Reka nkubwize ukuri, njyewe mwana se, njyewe kumbe n'akagambani ngiye. A few moments later. Jya aho ngaho. Kuri muryango uyu. Uyu nguyu, uyu. Ahangaha niho yari agucikira. Ngiye mu ndege, njyewe ntabwo ndi Tuza ariko, tuza. Ndekura nawe nyine. Fungura ariko, ntabwo ncika we. Aba aka ni akabangambane, ndekura, aka ni Gira vuba, man. akagambane. Ese mwandekuye, mwandekuye? Kandi uyu nawe. Kubaza, aka ni akagambane mufite? Ese Ubundi nkwiye se muri kwakirwa hajya? Ntagucike, ntagucike. Ndekuye. Man, n'imbaraga mfite, gira vuba ahubwo. Reka mubwize ukuri, ibi bintu urabibazwa. Njye Ndabibazwa naho nande, ndabibazwa nande. Naho ndi bujye, naho njya, nimugire ngo munywera, njye naho ndi bujye, naho njya, naho njya, naho njya. Ciao. Njye sha, njye nyewe nyewe. Injiza ariko, man, ko mbona uri konsa. Wino funga, wino funga. Umva man, Chelsea rero, man, umusatsi mbanze yiwe. Umva se, man, gira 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 muco. Umva se, umwana agucitse, wallahi agucitse. Mbega, mbega, mbega! Umva se, wabonye aho ntuye ntiharakurikira gipangu, man. Ubu unamo namba, nanjye njye nkora akazi, Mva mwana. nkubwire, telefone ya baba we. Reka mfate izawe. Man, ibi ntabwo ari byo, wajya unamo nanjye nkiyifata. Akuguriye umuti sha. Yagucitse. Yarancitse sha. Ciramo akawe, wallahi. Mbega umwana, ndagaca. Sha, urya neza wakintu. Ariko nyiriye ingoye. Sha, ariko sinzi ko koko nari ndaza kukubipa, man. Thank you, bro. Genda mwana, urakoze. Sawa, ndumva iri. Nawe uko ndi buguherekeze, yewe. Nta ribi. Sawa sawa.